Maze niturebe sha, nibyo ariko nibyo kabisa. Oya nibyo, nanjye ndabashyigikiye, navemo. Ndirimbo uravamo? Hoya navemo. Genda vamo. Vamo nyine. Mabwa aravamo? Mabwa aravamo cyangwa hoya? Hoya reka turebe kavamo, reka turebe kavamo. Hoya igihe mwahereye mumbeshya, reka turebe kavamo pe. Bose aravamo? Sha ntago avamo. N'abaradufata bagenda. Ndimo ndabafotora, uriza nari flash ntanga, ndimo ndabafotora. Haya reka turebe kuvamo. Ah, sha harakabaho agatogo kabisa. Sha. Twari utuntu dushya reka. Nibyo. Nukora ikosa rito urahita usezera kutavamo. Ikosa rito cyane. Ndavamo. Za ndimba ntuvamo. We aravamo ariko ikosa rito. Hoya ntabwo avamo. Ndaje nkunage. Ndimba uravamo? Njye nafashe ndi nk'igikamasa. Nta kibazo. Ariko ikosa rito urahita ugumamo. Mabwa. Ubundi babyita gukirana, urumva? Ibyo babyita gukirana. Ko wagira ari kuzamuka se akantuza ako kwa Rando. Iyo bayita kaci, ubundi bagufashe kaci aho ngaho. Kaci ujya uyumva? Rero bafata umuntu, ujya bafata umuntu kaci. Irebe icyunzwe. Wenda kuvamo. Ikosa rito cyane, rito cyane. Urahita uvuta imbabara nigumiremo. Agakosa gato uri bukore. Aragakora gato konyine. Kandi araza kugakora. Mureke, ndibona warabyo arimo no gushaka gukora. Niyo nzira arimo. Ni ukuri kw'Imana. Musa aravamo? Akareka. Aha ni ku Bikonje TV murimo mudukurikira live. Mabwa. Sha nanda ko ahagije ibiro mfite nandi ubu uri gukubaka ngo uraremereye. Ngenzi impamvu. Reba iminota umaze hasi. Hari hakiburamo ka Knowless kavuye gakora umuti. Umugabo nuwemera akava ku ijambo. Ava ku ijambo se urabona naneshejwe. Ubone barugubi baba bakemera nkuryama ino minota. Baba basifuye. Oya ntabwo baba basifuye. Bose njye nagusabye imbabazi. Oya ariko iyo bayita kace, iyo ni kace. Reba watutu. Oya reka azakora agakosa gato yewe mo ndakabona njye. Aha ni oya komeza dukurikirane ku Bikonje TV live. Room. Mukora subscribe, share and like. Mukomeze kubagezaho ibishyashya. Njye nta kibazo reka, wowe koresha imbaraga. Ngeze ndakoresha imbaraga. Ziki? Ziki. Nanjye kaneruhuke. Uraruhukira hejuru cyo hasi. Narakubwiye ngo ingaruka z'ibipfakazi ni uko guca intege. Njye ejo yavuye ibikorwa biragaragara aho zasigaye. Yaba we. Reba gako amanitse iki? Ari amaboko ari kwiki. Sabe imbabazi. Manika amaboko hejuru. Manika nazo nambaye. Mabwa. Usigaje kumukora ahantu hamwe akamaboko nkabona yayazamuye. Oya umva. Uyu we ntabwo yavamo pe. Umva ntabwo wavamo ngeze ahubwo urakora agakosa gato noneho. Koramo mbavu. Sinkoramo nje. Sinshaka gukoramo nagiye mwereka yuko uri umuntu anize kubera utundi tuntu. Natangira gupyinyiriza ngo pyup pyup pyup. Nta kantu nashaka guhunda. Nugira imwaka izi ntoki zigahura nagukopeza. Sibyo? Ubwo uraba utashye. Intoki n'izuba. Niziramuka zihuye. Nabwo rero ntuvamo. Kare. Wazamuye icyo gituza kimeze nk'igitaro ukamugukunja kunja. Ngazihuza. Nyine wowe uraba ukora ikosa.